Mu ijoro ryo ku itariki 22/9/2023 nibwo uruhavu rw'amabuye rwagwiriye inzu yari iryamye mu muryango wa Ndorimana Rogizi, aho bari batuye mu mudugudu wa Kanyinya mu murenge wa Gisozi. Umugore wa Ndorimana Rogizi ndetse n'abana be babiri bahita bahatakariza ubuzima. Ubwo twahageraga nka BTN TV, bamwe mu baturage mu gahinda kenshi bari badutangarije uko bamenye aya makuru. Babagana n'umubyara wanjye kora afite umugore n'abana batatu, ariko mu nzara harimo abana babiri n'umugore we yahise asohoka areruka. Hari na mubyara wanjye wundi wari urimwo, we bari babotomye hanze. Akigera hanze yumva inzu mu gikuta inzu yesiteremo, kuko urukuta ni rwo rwari dutse ruguhera inzu, inzu niko kubagwaho. Ubwo ntekereza wenda ko byatewe n'urukuta, ariko ntago nzi inkomoko y'urukuta nimba rwari rwasomye cyasa n'imbari zindi byari byihishe nyuma yarwo. Nanjye mvuye ku kazi nihuta nsanga ni uko byagenze. Kuba bigenze gute? Nari ndi hano nari ndyamye, ngiye kumva numva ibintu birakonkobotse biriroshye ndasohoka. Umugabo wa nyakwigendera we byamutabye, ntabwo byabashije kumufata neza. Nibwo avugije induru ati umugore wanjye n'abana barapfuye barapfuye. Ku gica munsi cyo kuri uyu wa gatanu tariki 22/9/2022 nibwo habayeho umuhango wo guherekeza abitabye Imana bo mu muryango wa Ndorimana Aloyizi, aho bashyinguwe mu irimbi rya Nyamirambo. Amarira n'agahinda byari byose ku nshuti n'abavandimwe ndetse n'abatabaye uyu muryango, harimo inzego z'umutekano zirimo polisi, ingabo ndetse n'abayobozi mu nzego bwite za leta. Bamwe mu batabaye uyu muryango bavuganye natwe bashimiye inzego z'ubuyobozi zaje kubafata mu mugongo ndetse n'uyu muryango kuri ubu ababashije kurokoka bakaba baramaze gukodesherezwa mu murenge wa Kimironko. Rero mwana bakanye kuri njyewe yari umuntu habanye mu buzima busanzwe, yari umuntu ubuzima bw'ubana n'abantu, gusabana n'abantu, ugusura abantu byari umwihariko ubona ko yari akunze abantu. Ntabwo twabyakiriye neza kuko gusa nta guterwa yiteguye, bigaragara ko iriya ni impamvu yaje igwira inzu. Ni ibintu byatunguranye cyane, ubuyobozi tubushimira by'umwihariko cyane ko bwatubaye hafi kuva ibyo bitangiye kugera kuri uyu munsi wa none, kugera aho umutware wa Leonamahoro akeye yari atuye bamuvanye aho yari ari, bamujyanye heza atakongera kongera kuba iyo mpamvu iyabaye twabona. Nyina yamusize Mporakeye afite umwaka umwe arapfa, ndamurera. Maze kumurera arakura, kugeza ubwo agize gutya yibyariye akantu arakasigira ajya gushaka bisi. Ubwo hagati yaho Mporakeye ibigwi bye ni birebire, ntabwo yigeze kurongo avuge ngo nta mama mfite nta data mfite. Yarabyaraga nkamuhimba, yaje kunsaba. N'ubu nari namuhaye gahunda yo kuvuga ngo ndamukopye muzajye ku rukiko n'umugabo wawe kubera mubanye neza. Ashimira leta yo ntabwo itagize, bamuhamagara nanjye nkababwira nti mwiyambaze inzego z'ubuyobozi n'abaturage nabo tabashimiye. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo Umwari Pauline yagize icyo atangaza muri uyu muhango wo guherekeza uyu mugore ndetse n'abana be babiri. Nubwo haba habaye urupfu rukomotse ku kintu tutateganyaga, tunabona n'ubundi kitakagombye, nagira ngo rero nonge mbihanganishe mbakomeze, kandi mbabwira ko turi kumwe nk'uyu muryango, umuryango wa Aloyizi turi kumwe muri iyi minsi, turakomeza dufatanye ibiri ngombwa bishoboka, turakomeza tubabane namwe tubabe hafi, kandi mbasaba gukomeza kwihangana. Ubuyobozi turahari, icyo mwadukeneraho cyose mutubwire, ntimugire ikibazo,
Ubuyobozi bwaboneho gushishikariza abaturage batuye mu duce dufatwa nk'amanegeka ko bagomba guhita bimuka bwangu ngo mu gihe ikirere gifite imvura nyinshi, bityo ubuzima bwabo ntibuzongere kuba bwajya mu kaga. BTN TV mu muhango wo gushyingura bo mu muryango wa Ndorimana Royizi, Ndindahiro Valensi Papi. N'umuturage twategeka Imana Jean Claude wari umukozi mu ruganda rukora ibyuma mu karere ka Rwamagana wasanzwe muri rigori y'umuhanda yitabye Imana, kuri ubu hakaba hataramenyekana icyahitanye uwo mugabo. Nk'uko aya makuru yemejwe n'umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mwurire Zam Daniel, avuga ko uyu muturage akomoka mu murenge wa Gishari akaba yakoraga muri ruganda mbere y'uko yitaba Imana urupfu rutunguranye. Aya makuru niyo ni ukuvuga ngo gitondo uwo ruganda ntabwo rubi wanjye, ariko uwo muntu yari yavuye iwanjye, ntabwo ruba mu murenge wacu, ntavuga ngo ni iwanjye ntari mu rugo. Ariko amakuru twamenye mu gitondo, abantu batangiye kujya ku kazi mu masaha 10, nibwo baduhamagaye batubwira ko babona umuntu ushobora kuba ameze nk'uwapfuye cyangwa se yapfuye. Hanyuma tugerayo rero dusanga umuntu yapfuye, dukurikiranye amakuru ye dusanga n'uwo mu murenge wa Gishari. Twagomba gukora n'ibimwe byubahirije amategeko byo gushyikiriza inzego zibifitiye ububasha, ubu rero bikaba biri muri hagati ya RIB na ubugenzacyaha kugira bakurikirane icyo kibazo, abaganga nabo basuzume bagaragaze cyaba cyateye urwo rupfu. Urwego rwacu ni aho ngaho bigarukira. Nta gikomere yari afite yirebye keretse icyo ku kuboko nabwo ku kiganza, bijyanye rero n'aho hantu uburebure bwaho twatekerezaga ko icyo gikomere cyaba cyatewe n'uko kumanuka k'uko kuboko. Harimo nka metero n'igice umanuka muri iyo rigora. Aya ntabwo ari umuturage w'umurenge wa Mwurire, ni umuturage usanzwe wo mu murenge wa Gishari uhana imbibi na Mwurire. Nyuma y'uko inzego z'umutekano zigeze ahabera iki kibazo, umurambo wa nyakwigendera ukaba wahise ujyanwa mu bitaro kugira ngo hapimwe hamenyekane byinshi ku cyatera urupfu, ni mu gihe iperereza rikomeje. Hategekimana Jean Claude akaba yari umugabo w'umugore umwe n'abana babiri. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV mu murenge wa Mwurire mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba. Aha hari gukorwa umuhanda uva mu murenge wa Kimisagara wambukiranya ujya mu murenge wa Gitega, ni mu karere ka Nyarugenge. Bamwe mu baturiye ahazwi nko kuri Mazi bavuga ko ubwo hakorwaga uyu muhanda babiciye inzira y'amazi yatwaraga ayamena muri iyi ruhurura ya Mazi, kuri ubu ngubu akaba ari kubinjirana mu nzu zabo, akaba ari kwangiza ibitari bike. Ikibazo dufite ni ukuntu hano abantu bakora imihanda baraje bica rigori zose zamanuraga amazi ahangaha. Rigori zose zamanuraga amazi barangije bamaze kuzica bacukuye amafosi yose amazi yatemberagamo, kuko bagiye barigendera basiga za rigori zose batazisimuye. Ikibazo amazi imvura yagwa nijoro amazi akaza akadutera, murabona ukuntu hari hose habaye. Ubundi ikibazo gihari, amazi ntibayahaye inzira, aho inzira yari iri barahapfutse, bamaze kuhapfuka barahatsindagira, biriya biboro babikuramo. Mu kubikuramo rero niko kwakunda amazi aza ahita aza deregite mu mazu y'abantu. Amazi angari guturuka bitewe n'umuhanda barimo barakora, none twebwe bakatwoherezaho amazi kandi bakagombye byibuze guca za rigori z'ayo mazi ayafata kugira ngo bitadusenyera. Urabona nk'ubu twebwe bazishyira nko ku manegeka, kandi twebwe nubwo dukiye ku manegeka bakagombye byibuze kuvuga bati rigori ngizi z'amazi zigiye kuzaba amazi atambukamo, none n'ejo bundi twebwe kwishakiye ka rigori kugira ngo amazi atazadusenyera. Ahubwo gatiripurari y'abashinwa iraza rero kuko kuno muhanda iraza aho ryataka ryose, iraza ahubwo irikuraho kuko twebwe dushubiye za rigori, ahubwo noneho y'amazi yose yaje neza yose yose ihita yinjira. Yaguye nijoro imaze kugwa amazi abura hanyuze kubera ko imiyoboro yose bayifishwe imihanda bari gukora. Baraza bagacamo gusa n'ibimashini, ariko ntago batekereza ko hepfo yabo hari abantu baca amarigori. Iyi kampani rwose idufashije ikajya ica amarigori byadufasha, kuko aya mazi yose nayo yaturutse muri uriya muhanda bari gukora yose yabaye yuzuye mu muhanda, abaye menshi yose ahita amanuka aza mu nzu. Niyo mpamvu muri kubona huzuye habaye gutya. Bakomeza bavuga ko bagerageje kwegera ubuyobozi ngo buze bube bwabafasha, gusa kugeza izi saha ngo nta kintu na kimwe bari kubamarira. Babibabwira bakatubwira se
bazabikemura ariko nta kintu bigeze bakora ahubwo imvura dutera buri munsi n'ubu twaraye duhagaze kubera bino byondo tubyukiramo hano hantu turya kuko twakoze hano hantu turahakorera ariko ubu ngubu se wakora iki abana se barya gutimba ubwa mbere twarashyize abantu bahakora nabo ubwabo bakabibona na n'ubu ngubu imvura ikaba yongeye ikagwa uko imvura iguye iteka ryose hano mu gihe bari gukora iyi mihanda amazi aradutera kinjira baraza bakarebera bagaseka gusa noneho twababwira umwe akakubwira ngo bwira runaka undi ngo bwira runaka turifuza ko mwadukora ubuvugizi bakadukorera iyi rigore aya mazi akajya agenda ajya muri mazi aho kugihanga zaruhukira hano kuri twebwe turifuza yuko baturi ibintu byacu byasigaye nkahubwo bari gukora umuhanda kuko bwa gwagenda kose iyo kampani ikora umuhanda ifite ubwishingizi ubwishingizi bagomba kutwishyura cyangwa bakatwishyura sinzi kontra baba barafitanye n'ubwishingizi simbizi aho twe tugomba kwishyura ibintu byacu byangiritse cyacu icyambere nuko babanza bakareba ukuntu baturiho ibi bintu byose byangiritse nkuko mubibona murabona ko nta kintu na kimwe dusigaranye mu nzu ibintu byose byahindutse ibyondo baguca amarigori mbese bagasana n'ibintu bishobora kuba byangijwe no kugira ngo dushake ubutabazi bw'ibanze. BT ni TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge yewe n'ubw'akarere ka Nyarugenge gusa ntibyadukundira. Nibagira icyo batangariza itangazamakuru kuri iki kibazo, iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Basaba ko umujyi wa Kigali wagakwiye gutegeka aba bari gukora uyu muhanda bakaba bashakira inzira y'amazi kugira ngo nakomeze gusenyera abaturage. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.